I think it's amazing. We had a really good camp, and I had a lot of fun being here with the group of guys. So I think so far it's been amazing. A lot better than what I expected, and it's really been special. So Jorge, finally in Kigali. Is this your first time in Kigali? Yeah, this is my first time in Kigali. So how do you feel? I feel amazing. I see it from the plane and everything. It looks amazing. I can't wait to go exploring more tomorrow. So it's been really amazing. What to see in Kigali or in Rwanda in general? Just everything. Just want to learn the history, the culture, and everything that I've missed since I've been away. So everything I'm looking to learn, to see everything. After you scoring the goal yesterday, I feel happy, you know, just because after we lost against Benin, we feel like we need to win against Lesotho to get us back on the right track, and the goal helped the team and it put us back in first place, so right where we want to be. Any message to Rwanda? The message is we keep going, you know, it's a long journey for us, for the qualifiers, but we keep going and hopefully we keep playing and getting the right results. Is it possible to see Rwanda in World Cup? Why not? We can dream, right? We can dream, so why not? Georgia, you are a member of Rock Nation. Did you receive some appreciation from your company and from your team over there? Yes, I did. I received a lot of messages from my team, from my agent as well, so it's been amazing. Can you explain more about you and the recognitions about in management? It's not really much to explain. It's just the agency that represents me, and that, like, if I need anything to work with my club, and that's who I go to. Thank you. And in brief, would you like to tell us who are you, like, for people who don't know you? Today is a play about from where, about your parents? Jorge is just a simple guy, calm guy, you know. I'm Imagine Navaco, Elmash, Toroche, and Imagine Kifuza Quatuan Marta to call Macha and Betuka Itakaje. So Mbabia to motivate and Kotuka to Zuko, Tom Zadutsinze, Kobia Yendako said to Gombaka of Mayambe. So Numbago, Ari Church in Chadofashi, Quatuan in Sinzi, Mosuj.
urumukenye umaze iminsi mu gihugu cy'Afrika yepfo ari kuri gukina championnat yaho urayibona ari kuruhe rwego ugiranyije no mu Rwanda wavuye ese ni he ntwari fiya kirefuza kuba yagera ah ni championnat avuga ko ikomeye cyane championnat ikomeye irimo abakinnyi bakomeye sama kipe akomeye afite ubushobozi so nanjye byaramfashije ko byamfashije kuzamura urwego so bikaba nabyo biri gutuma mfasha kubona nafashe ikipe nationale kuba twakwitwara neza fiacre tintes galaxy yara posting ziti the world of Rwanda wiyumva gute kuri yo grade ya ni ibintu byiza cyane ko baba rekonesa igihugu cyanjye bakagira agaciro so ni ibintu byiza cyane biranshimisha cyane fiacre mu bakinnyi bamaze igihe kinini mu mavubi ariko abantu baribaza niki cyahindutse niki cyahindutse mu mavubi bitandukanye n'ubu ngubu cyangwa se ni ibihe bigeze tu kugira ngo bikundire umuntu ya cyo navuga ekipe nationale yarahindutse naga ari nka mbere so mva ko icya mbere dufite umutoza mwiza dufasha aratwumva so urumva ko aricyo kiri kudufasha cyane kubera ko muri iki gihe ekipe ni umutoza so urumva ko ufasha gushyira hamwe ukatumotiva akatwereka diversity yo guhura urumva ko aribyo bintu biri kudufasha cyane ne ntwari fiacrema mu gushaka itike gikombe cy'isi muri kwiyumva gute kwa muyoboye itsinda rimo Nigeria bihugu bikomeye ku mugabane wa Afrika mu mpira w'amaguru na South Africa ndetse na Benin muri yumva gute mwebwe nka groupe yo muri kumwe mu bamwenda ibise birashoboka ko abanyarwanda bakwisanga muri World Cup ya ni ibintu navuga by'agaciro cyane ko dukomeje kuyobora kugeza ku munsi wa kane so ni ibintu numva ko twakoreye cyane so kandi numva ko ishyizere kirahari ko urebye amakipe y'agamahirwe Nigeria iri kumwanya ndumva iri kumwanya wa gatanu Rwanda turi kwa mbere so urumva ko byose biracyashoboka asigaye match stari nyeya so urumva ko tuzakomeza kwitwara neza tukareba ko natwe twabona ayo mahirwe twandika ayo mateka personally umeze neza muri championnat no muri equipe y'igihugu uraruta kuzakina ku ruhe rwego the climax of your story ya meze neza muri club no muri equipe nasome meze neza so intego zanjye no kuba anava ku rwego ndiyo nkajya ku rundi so ngiye muri Europe cyangwa guma muri Afrika mu bihugu byiza bifite umupira uteye imbere Sonba ko byabari byiza byabimagije. Hari igihugu rimwe n'umusanga service zihuta hari bita kugora bibaho ariko akasanga handi yende hari bikurushya kuko ngo muri Cote d'Ivoire hari utundu duto tutubaza twageze kwa mavisa mu buryo bwo kugiranga abantu binjire batari abafite service passport y'u Rwanda ariko kiza kuko president wa federation ya Cote d'Ivoire ni inshuti yacu kandi twari turi na en contact n'ubundi na consul u Rwanda muri Cote d'Ivoire ndetse n'umuyobozi wa komite y'abanyarwanda kuri yo cyaratworohe rero biradufasha ariko abantu twifuza bose barimo Georgia barimo abakinnyi babaga hanze benshi amaherezo baza kujya muri camp nubwo bamwe muri bo habayeho gutindaho gato ariko nibyatubuje ko bahagira igihe nk'uko twabyifuzaga hari byinshi byagiye bitangazwa ku rugendo cyane cyane muri Afrika y'Epfo ko muri hoteli mwahageze mbere y'igihe cyari cyateganyijwe nkagera ku munsi wa gatandatu kandi byari byateganyijwe ko kuri hoteli muhagera ku cyumweru haba n'imbogamizi yo kuba abakinnyi babiri cyangwa batatu bararana mu cyumba kimwe ibyo bintu bite commentaire kuri mwe nkamwe mwari muri kuri hoteli ibyo bintu ntabwo byabaye muze kubaza n'abantu najya nyi delegation 48 sibyo kandi abenshi muraziranye nimushaka mugende mubaze umwe kuwundi nabo ibyo bintu byabaye ihoteli twari turi mu mwara yibonye icyambere nayo ubwayo standard zayo nago zabyemera na muntu numwe wararanye nundi nkuko nabisobanuye bitewe na standard ya hoteli hari amazu cyangwa ibyo byari ifite usanga biri byumba bibiri bitandukanye icyumba of course kirimo ibitanda bibiri ikindi kirimo ibitanda bibiri abantu yenda bakaza guhurira muri salon lounge ariko na muntu yaba umukinnyi wararanye nundi yaba n'umustaff yewe uretse n'abakinnyi n'umustaff na wararanye nundi umuntu wese yaraye ku gitanda cye ari kumva ko nta kadetayi gato mu byukuri umuntu aba yatangaje utazi impamvu ze zituma gatangaza ariko serivisi twahawe zari nziza kuhagera igihe byo nikiragiye twagomba kugera itariki 8 z'uko gatandatu hari nk'amakuru avuga ko cyane cyane twabonye nk'umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu Frank Tosten abitangaza ko hari igihe cyabayeho cyo gutinda mu nzira urugendo rw'amasaha 10 kumara igihe nta mafunguro abakinnyi barafata bikababera imbogamizi cyane icyo kintu murateganye cyese niba byarabaye koko nk'uko yabitangaje nyirubwite umutoza mukuru urumva n'utuntu tw'udetail bivuze mu camake abantu batujyana kuri hoteli baratuyobesha kugira ngo yenda mbisamarize mu magambo make baho nyine muri Afrika y'Epfo baba muri Lesotho ndetse n'indi delegation ya Afrika y'Epfo so ko gutindaho urumva umuntu avuye ku kibuga yatinze amaze urugendo yenda amasaha 2:56 agize transit y'amasaha yenda yandi nkane cyangwa 3 noneho
yibwiye ko yaje kujya kuri hotel ngo hagere rinda minota 20 kandi nibo bahazi ni hiwabo batuyobya ku mahoteli abiri mbere yuko batugeza kuri twajyagaho ibyo rero bitwara n'indi saha imwe birumvikana ku bakinyi bari barushye ku mutoza yararushye ariko icyo nashima nuko tuhageze abantu babonye umwanya wo kuruhuka ibintu nk'ibyo mu ngendo bibaho nta gitangaza kirimo kuko irushanwa ritangira ntekeza yuko wenda ekipe y'u Rwanda yari ifite gahunda zo kuza mu myanya myiza gusa ariko match zibaye nye turacyari kuri top of the table intego ni izihe dushaka kujya mu gikombe cy'isi dushaka kusoza mu myanya myiza Na muntu wajya mu ntego amene mu gikombe muri competition yose udafite udafite ambition yo kugira ku ntego z'icyo gikombe n'ubuga ngo impamvu tiyo birutonde n'ubundi suko tudashaka kuba bakabiri cyangwa bagatatu kandi kiza cy'igikombe cy'isi ni mibare match kuri match match day igeze ukabunuranyije match nko twayirangije turabambere ejo muri bwo ibyabaye kuri Angola 2006 cyangwa na Togo mu bindi bikombe by'isi niki se gitangaje kuba twibishoboka niba dushobora gukina match nye zo mu gikombe cy'isasigaye sheshatu tukababambere uwumva ko bidashoboka ko sheshatu twabambere ninde so ambition niyo ngiyo birumvikanira goye yewe ishobora no kudashoboka ariko ikingenzi uretse na n'igikombe cy'isi murabizi ko namarushanwa ya Afrika natangira kwa 9 kugeza mu kwa 11 so icyo twifuza nuko aho hose abanyarwanda bibira ko bidashoboka icyamera abanyarwanda bakomeze kugira ikizere talent turazifite icyo dukeneye nk'abayobozi no gukora ibyangombwa bidusabwa kugira ngo abakinnyi bari muri environment tuma bakina neza ubushobozi bw'umukoci ndahamya ko mutagushidikanya mu mikino akinnyi yamaze kugaragaza icyo ashoboye so reka twese dufatanye kuko n'urugendo rwa buri wese media gushanga support ya wa mufana wa 12 n'imikino yaha mu Rwanda mudufashe murabizi ko abafana bamaze igihe baravuye kubivuga hari imikino tuzakira myinshi ari itatu ya Afcon ndetse n'indi itatu isigaye ya qualification y'igikombe cy'isi so ndabatumye rero nubwo mumbaza nanye ndabatumye mugende mudushashe umufana wa 12